nabaganirije ku burenganzira bw'umwana ariko n'uruhare rwabo nk'abanyampinga b'u Rwanda rwo kurwanya iryo hohoterwa rishobora gukorerwa abana mbese uko gukandagira uburenganzira bw'abana ibyo nabonye nk'iby'abantu bemera nabo bashimye ni nk'iby'uko umwana agenda akiyamamaza mu ntara imwe niba adahise akabyihorera agaha n'abandi amahirwe ibindi nk'iyo uyu mwaka byo wabonye abantu bashimye abana batangiye kugenda babyumva banabyakira neza kurusha mbere uribuka mbere ubutumwa bwabaga bucicikana ku mbuga nkoranyambaga n'abandi bantu bakabyinjiramo hari abakunda byacitse hari ababizanamo izindi nyungu zabo ugasanga byabaye ibintu ndetse umwanya umwe wanabona bibaye negative kuko bishobora kuzana conflict muri society ngira ngo uyu mwaka warabonye ko nta byabaye ikindi ngira ngo n'imishinga wabonye ko abana iyo nagiye numva ntabwo nabikurikiye byose ariko nibura iyo nagiye numva bavuga abenshi wasangaga arijyanye n'ibibazo bihangayikishije sosiyete wabikoraho kuko byagira icyo bikemura kireba abanyarwanda benshi bitandukanye n'ubundi hari bose wabonaga asanye n'umushinga unibaza ukuntu yanawushyira mu bikorwa bikakuyobera kurerwa ihohoterwa cyane cyane ishingiye ku gitsina ni abana bo mu rugero rw'abana bari munsi yabo rero aba bana b'abakobwa ko ari bo baba ba mbere mu kujya kubwira bagenzi babo imiterere y'iryohoterwa ukuntu bashobora kuriganishwamo batanabizi n'ukuntu bashobora kuryirinda babumva vuba kurenza uko batwumva twebwe icyo ni kimwe icya kabiri ariko ni no gufasha kwatura uko tubyita kwatura akajya hariya akabivuga uko bimeze uko biteye kandi akumvisha abagabo ababyeyi abantu bakuru ko icyo ngicyo ari twe kireba ko ari deni tubafitiye bo nk'abana bya bindi uvuga ngo turabahamagarira kuturengera no kutaduhutaza we bamwumva vuba kuko afite nyine iryo zina ry'uko ari minsi urumva azagenda afite ikamba tuvuge rya misi runaka uzi ko ari menshi batanga sinyamenya yose nagenda avuga ko yitwa gutya azatuma hari n'abantu bashaka kumwumva ba bana b'urungano rwe bazajya bavuga bati bati na misi yarabivuze azanabereka ababwira ati urashaka kuba misi irinde kugwa mu bintu n'ibi n'ibi n'ubigwamo ntuzigera ugira aya mahirwe ni aba role models buriya